M23 yasaze, yasizoye. Ni nyuma yo kugabwaho igitero simusiga na FARDC, ndetse bikavugwa ko bari gukoresha imbunda ziremereye, indege z'intambara, ndetse kandi abacanshuro ndetse n'imitwe yose y'inyeshyamba bose bikoranyirije hamwe, barashaka kwirukana M23 bagaca muri humye uyu mutwe witwaje intwaro, dore ko wari watangaje ko uwamaze kurambika intwaro hasi ndetse witeguye kujya mu biganiro na Leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Patrick Muyaya yamaze kuvuga impamvu bagomba kurwanya M23 bivuye inyuma, ndetse ko bagomba gukora ibishoboka byose uyu mutwe ugacika intege binyuze mu nzira y'intambara, guca mu nzira ya diplomasi. Ni M23 bivugwa ko yafunze umuhanda noneho uhuza Goma na Kivu y'Amajyepfo, nyuma y'imirwano ikomeye yahuje M23 na FARDC n'indi mitwe yitwaje intwaro harimo FDLR, Mai Mai, Wena Group, abacanshuro b'Abanyabulgaria ndetse n'abandi bose biyemeje gufatanya na FARDC ku mugaragaro. Ariko nanone M23 uko ikomeza kurwana ni nako abasirikare ba FARDC benshi mu gace ka Kanyabayonga bari kugaragara burira amapikipiki, abandi burira imodoka, bagiye bahunze aka gace nyuma yo gutinya ko M23 ishobora kubagabaho igitero kandi bikababera bibi. Ese koko urugamba rurarangizwa nande, cyangwa se ibi biraza kurangira bite, nyuma y'uko abenshi bari biteze ko intambara yamaze kurangira, ariko bikaba bivugwa ko noneho yahinduye isura, ahubwo yongeye gutangira kandi ikaba iri kuba mu buryo budasanzwe abenshi batari biteguye baniteze? Tugwaye ikaze ku makuru y'umutekano na diplomasi ku buryo burambuye. Niba ari ubwa mbere ubanye natwe rero, vuba maze kandi subscribe, tujye turushaho kubana umunsi ku munsi kandi amakuru yacu ajya kugeraho mu ba mbere. Tugwaye ikaze. Umutwe wa M23 ukomeje kwigarurira uduce tw'ingenzi muri teritwari ya Masisi mu mirwano iwuhanganishije na FARDC ifatanyije n'imitwe yitwaje intwaro ya Nyatura, Abamayimayi, FDLR n'abacanshuro b'abazungu harimo Abanyabulgaria ndetse n'Abarusiya. Amakuru dukesha imboni yacu iri muri teritwari ya Masisi avuga ko umutwe wa M23 wabashije gufunga umuhanda uva mu gace ka Minova werekeza muri Kivu y'Amajyepfo. Aya makuru akomeza avuga ko M23 yabashije gufunga uyu muhanda nyuma yo kwigarurira agace ka Kiluba n'umusozi uzwi nka Muremure muri teritwari ya Masisi n'utundi duce tw'ingenzi turi hagati y'uwo musozi. Byatangiye ubwo FARDC n'abarwanyi ba FDLR n'imitwe itandukanye yitwaje intwaro izwi nka Nyatura, SMC, APCRS na Mayimayi abazungu abagaba ibitero ku birindiro bya M23 biherereye muri ako gace, bituma M23 ibakurikirana ibakura kuri uwo musozi Muremure. M23 yakomeje gushushubikanya FARDC birangira ifashe n'agace ka Ishasha, byahise biyiha ubushobozi bwo gufunga umuhanda w'ubutaka wa Minova usanzwe wifashishwa mu ngendo z'abavuye mu mujyi wa Goma berekeza muri Kivu y'Amajyepfo. Ifatwa ry'uyu muhanda ryatumye inzira zose zo ku butaka zihuza umujyi wa Goma n'utundi duce muri Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo zifungwa, nyuma y'aho M23 yari imaze iminsi igenzura umuhanda Goma Rucuru na Goma Masisi. Kuri ubu abatuye mu mujyi wa Goma basigaranye inzira yo mu kiyaga cya Kivu n'indi yo ku butaka ishobora kuberekeza mu Rwanda banyuze mu karere ka Rubavu honyine, kuko ariho abasigaranye, ndetse bivugwa ko M23 nyine itari yagira ibirindiro birinda mu mazi ndetse n'ibirindiro bituma nta muturage ushobora kunyura ku mupaka wa Rubavu, haba Petite Barrière na Grande Barrière, igihe cyose haba habaye imirwano ikomeye ndetse haba habaye igikorwa cyatuma abaturage bakiza amagara yabo. Abenshi baribaza ikiri buze kuba umusozo w'intambara ikomeje guhanganisha M23 na FARDC, kuko nyine M23 yatangaje ko yahagaritse imirwano, ariko FARDC ifatanyije na M na FARD na FDLR, Abamayimayi, Abanyabulgaria b'abazungu b'abacanshuro ndetse n'Abarusiya n'indi mitwe yose yitwaje intwaro bakomeje kugaba ibitero simusiga kuri M23, bikagaragara ko noneho bishobora kuba ikibazo gikomeye kandi Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kubyigobotora biri buze kubagora, dore ko bari bamaze igihe bavuga ko bandikiye ingabo za SADC, ariko nazo zikaba zitaraje zije kurwana, ahubwo ngo zaje zije gutara amakuru ndetse no kumenya ibyerekeranye n'intambara n'urugamba. Ibyo byose twibutse ko ibi biri kuba mu gihe.